abakunzi bacu bakunze uburibwa rwacu kuri ganda ndetse no kuri tsinda twongere tubasuhuze aho muri hose abari mu rwanda twongere tubasuhuze kandi twishimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu wowe ukurikira ikiganiro cyacu duhitishijeho nizere ko utangiye gukurikira ikiganiro rwose niba utarakoze sabusurayibi bimano wikore ndetse rwose niba urebye ibi bimera nk'aba bandi baza ni ukumva gusa niyibure twere ko wabikunze ukorera yike kuko nibo wabyumvise n'ubundi niba uvugutinje gutanga viyuze kwa mwizerwa n'ubundi wayitanze shyiraho na rayike rayike zingana n'abarebye niba barebye ari ibihumbi bibiri reike ibihumbi bibiri biraba ari ibintu byiza cyane komantere nayo ushyireho niba ubona ko ushaka gushyiraho komantere hari ahakora gushyiraho komantere bakora muri za he bose baba badukurikira batatagira ubona izina ryanjye ariko iyo nta kibazo ariko uvubona ko nta kibazo ku Mantera ariko rayikiwe nta mu bigaragarisha ibiganza nuko rero tugera muri congo dukunda kuvuga turavuga ku gihugu cya congo bari kuvuga ko imirwano imeze nabi ku rundi ruhande bakavuga bati emanweri makora akigera muri muri hakurya hariya akiva gusura congo ahise yohereza umugabo hariya rwose uhagarariye waje ahagarariye delegatio ikomeye ehh y'akanama k'umuryango w'abibumbye ni we ngo uyiyoboye nibyo tugiye kugaruka aho ese ni abantu bari kwibaza hari n'abatubajire batumwe kuko mubibona ese makoro akanama k'umuryango w'abibumbye kakaba kagiye gufata ibyemezo bikakaye hariya hariya rero nanone turaza kugaruka ku bindi bivuga yuko ibyo wowe ntiri gusaba asaba yuko imitwe yose yitwaje intwaro aya muri kongo igana uburyo bwo kuganira na kongo niba kongo hari amakuru aherutse kuza nubwo tutayasesenguye cyangwa tuterebe winjiramo cyane twumvaga itahita y'uwo kongo se ni ukwinjiza imitwe yitwaje ibirwanisho hariya akaba nk'abantu b'abaresisita bayo sinzi wenda tuzayigaruka tuzabanza tuyicukumure neza ariko nanone bakavuga yuko hano ibintu bikari imitwe yitwaje intwaro ituruka mu bindi bihugu kimwe n'ifashwa n'ibindi bihugu ubona ko bayishyiriyeho kondisiyo iteye ubwoba none turaza nanone kubigarukaho birakaze hagati aho rero reka twibanze twirebere ku iki kimirwano icyo kintu nacyo turaza kuza kukizaho neza mu buryo nyabwo hano rero baravuga ko imirwano yongeye kubura hagati y'ingabo za kongo na yo mu makumyabiri na gatatu imirwano yongeye kubura hagati y'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'umutwe wa makumyabiri na gatatu kuva mu masaha ya mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu kuri uyu wa gatanu ntabwo ari kuri uyu wa gatatu ni ku itariki icumi rero z'ukwezi kwa gatatu bibiri na makumyabiri na gatatu aha rero abaturage barimo guhunga berekeza muri teritwari ya karehe abahazi ni karehe iri mu ntara ya kivuye epfo abandi berekeza mu mujyi wa goma noneho imirwano irimo kubera mu nkengero z'umujyi muto wa saki uri mirometero makumyabiri na gatanu na birindwi mu burengero mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma. iri kubera muri saki mu mujyi muto wa saki bavuga yuko ndetse hari umujyi utuwe n'abantu bakeya bavuga ko hari imirwano yabayeho abaturage bakiri bakirimo ariko indege gahita iza kuruhama amabombe kuruhama bombi ariko abaturage bakagenda bavomva imirwano ikomeye noneho iyo mirwano yatangiye kumvikana ahagana mu masaha kumi n'imwe n'igice za mu gitondo imirwano rero yakomereje mu misozi miremire ya marehe na kabati uduce tutakirimo abantu kubera imirwano ikaze yahazengereje nibyo navuga rero n'iyaba urumva ko abaturage bari bigendeye abasirikare bajyaga ku nguni ku yindi bakarwana bagakubitana ariko umuturage ngiye buriya ni mbabara cyane umuturage we aba afite utwana abagore batwite afite uduhinja indwara mu nzira kubera kugenda ari benshi bahura n'imyanda mpana yanjye waba ari afurika kuko nawe tugatuza waba ari i kongo kuko imaze imyaka n'imyani mu ntambara kandi kongo ngo iri munambare gana natwe tuba tuyirimo tuba turi mu ntambara y’ubukungu iteye ubwoba ubuze nta bajya guhahira kongo bagombye guhingayo kugira gute ariko ubera ibintu ndakubwiza ukuri yuko ubu bintu ntabwo birababaje birababaje ibibazo bya kongo tugomba kumenyera natwe ko ari ibibazo byacu kubera ko ahantu wajya guhahira avuze iyo wahingaga nk'umurima ugasanga bari kuwurwaniramo waba ugikubise mw'isuka rero ntitukubise mw'isuka ejo uzarya n'u utarya uzagwingira cyangwa ubicwe n'inzara ntabwo byoroshye noneho rero aha kandi hari hasanzwe hari ikigo cy'ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe kubungabunga amahoro muri repubulika na demokarasi ya kongo mboneriswa ariko ubu nazo zikaba zarahavuye nkayibaza ntizigiye kubungabunga amahoro zirabona amahoro ntayo ari zikaye bene bya iweni nabyo bijya bisetsa amakuru rero avugaho imirwano iri kubera yemeza ko ingabo z'umutwe wawe makumyabiri na gatatu zakomeje kugaba ibitero ubutitsa ku birindiro bya efaridesi biri muri kimota kimoka aho bashaka kwinjira muri saci hano rero ni amakuru akejwe ijwi rya amerika avuga yuko imirwano iri kubera iri kubera yerekeza ko ingabo yemeza ko ingabo z'umutwe wa makumyabiri na gatatu zakomeje kugaba ibitero ubutitsa ku birindiro bya efaridesi buri muri kimotoka aho bashakaga kwinjira muri sake saa saba n'igice za kumanywa efari de yahise yitabaza indege zayo z'intambara mu gusubizayo ibitero bya emu makumyabiri na gatatu yari itangiye gutera ibisasu mu mujyi muto wa sake utuwe n'abarenga ibihumbi umunani hafi ya bose bari bakiri mu mazu yabo ni ukuvuga ko mu makumyabiri na gatatu ukurikije hano uko ijwi rya amerika ribivuga rivuga yuko yari itangiye gutera amabombe mu mujyi muto wasake utuwe n'abantu bagera kuri ubu umunani ariko ifaridese ikagira gute igakoresha indege zayo kugira ngo ibashe kugira gute kugira ngo ibashe gusubiza inyuma ibyo bitero bya makumyabiri na gatatu maze ibashe kwigarurira uduce makumyabiri na gatatu yaba yari yamaze kugeramo mba rero ko hariya mu by'ukuri intambara ari inki njya nkurya ntabwo byoroshye noneho rero bakomeza bavuga ko mu ifarine z'uko hitabara intambara ubwo amabombe rero yari abaye menshi abaturage bahisemo guhunga berekeza mu mujyi wa goma abandi bajya mu tundi duce turi mu nkengero zawo iyi mirwano irimo kuba mu gihe abagize akanama k'umuryango w'abibumbye baraye bageze mu mujyi wa kinshasa mu ruzinduko rw'akazi ruzibanda cyane mu bibazo by'umutekano muri asoziya z'ubukwe repubulika na demokarasi ya kongo bakomeza rero bavuga yuko biteganyijwe ko bagirana ibiganiro n'abayobozi b'inzego zitandukanye zirimo iza politiki abikorera ndetse na sosiyete na sosiyete sivire nyuma yo guhura n'abayobozi i kinshasa aba barererekeza mu mujyi wa Goma muri kivu ya ruguru aho biteganyijwe ko bazasuzuma uko ibikorwa bya gisirikare birimo kugenda muri teritwari za rucuro masisi aho imirwano ikomeje ikomeje hano rero iyi ni inkuru y'ijwi rya amerika rero inkuru ya jimmy surukani bakomera akorera ijwi rya amerika ntibakomera umurundi ahari ni ugusenga rero imana cyane muri iyi mirwano iyo ikomeye mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye dusome komantere imwe ubundi tujye muri bya bindi twatangiriyeho tureba uko izi kigenza ziriya kariya kanama k'umuryango w'abibumbye ukayoboye turibaza amakorosa agezeyo ahita yohereza umufaransa atigenda ntiwunanayubaka akanama biragenda bite nyuma yako nibyo tuyibuze reka tunyure muri komantere gatoya turebe hano ngo kiseke n’ingabo ze bameze nk'a wa mwana wo mu bakire ubona utwana twabakene duhi ku gipangu cy'iwabo turi kwitahira tuvuye ku ishuri akadutera amabuye kwa muti mbagura akarira akaboroga icyonzi ni uko ya makumyabiri na gatatu yafashije dawidi gutsinda goriyati goriyati iri kumwe na emu ventura kandi goriyati iri kumwe na emu ventura kandi ukuri kwayo kuzatsinda ikinyoma ikinyomacyabagome b'indanini nzi cyo ni uko imana yafashije dawidi gutsinda goriyate nabyumvise ibyo yashatse kuvuga uyu nguyu ntituyizere te wo ku ijwi rya amerika komantere tariki cumi z'ukwa gatatu bibiri na makumyabiri na gatatu hano rero yavugaga ko makumyabiri na gatatu ari kumwe n'imana nyine yari yafashije dawidi gutsinda goriyate hanoviya nikezeimana yamushubije ati toka kure nta hose uvuze iki kumve makumyabiri na gatatu ni mwe muyituma muragapfa nabi abayitumye abagiye kuyituma noneho tuyize leta z'ativi ya nekeze imanura koze kado noneho abana bakize jean croix du tume na makumyabiri na gatatu ni ikomeze rwa ne ibikoresho n'ibiyishirana bazayitsinda ntabwo byari bikwiye ko makumyabiri na gatatu isenye ibikorwa remezo abantu barapfa ntirambike intwaro iyoboke imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu itanga amakuru y'akarengane bamwe mu bakongomani bakorerwa ni izayimana tomusoni nk'uko yitwa makumyabiri na gatatu revenue turiho amalisi intare zasarabwe hazagere iyo tariki yisubije goma ni leta izemera ibiganiro kubera ugutwi kw'ihene ku mbakuka noneho ve teri nzinda makumyabiri na gatatu yahe ko ari ukubeshya ni cyo ni bemenyico gukora nabo bakurikire aho isoko iri guturuka atari ibyo akuna ndababwira yuko turibuze gukomeza tureba aho inkuru ikomeza ivuga iti ese ibi ntibyaba biri kubwirwa u rwanda rushyirwa mu majwi noneho rero izi ni komantere nyinshi cyane ziri ahangaha ikosa ya makumyabiri na gatatu ifite no kutarondera kisekedi akamumena umutwe kuko ni kandi ni igihugu yo kwemera ibiganiro yo yobike ndateye intege ya makumyabiri na gatatu ubona idatere se mbizoza ni ku rwego Amerika kongo nayo ntiyubahitiza jelomes hano sinzi icyo ashatse kuvuga ntago byoroshye hano ntongere mbibutse ko ari ku ijwi rya amerika tuba turimo turi gukura amakuru noneho rero yaba bashyiraho amakomantere twigarukiye rero twigarukiye ku birebana none n'ibi by'abantu bya bano bari kuza muri congo akanama k'umuryango w'abibumbye koherejwe n'abafaransa abafaransa bavuga yuko imirwi yitwaje ibirwanisho amabunda bunduki imirwi yitwaje ibirwaniro yose murereze itegerezwa kubishyira hasi seroro ni ikoni isaba intumwa z'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ku isi ziri mu rugendo mu gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho gategerejwe ko bazanegenderera igice cya goma mu ntara ya kivu ya ruguru ahabera intambara hagati y'ingabo za leta n'umutwe wa makumyabiri na gatatu izo ntumwa ziza zimaze kubonana n'abategetsi batandukanye b'igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo harimo umukuru w'igihugu umukuru w'inama nshingamateka hamwe na mateka guserukira ubufaransa muri un muri oni ari nawe uyoboye izo ntumwa bamwita nicola doraliviyera avuga ko bazanywe no gufasha igihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo yavuze kandi ko ari ngombwa ko imitwe yose yitwaje ibirwanisho iri muri icyo gihugu ibishyira hasi ni korodora riviyeri yagize ati imirwi yose yitwaje ibirwanisho itegerezwa kujya mu mugambi w'amahoro nayo nawe imirwi y'abanyamahanga cyangwa ishyigikiwe n'ibindi bihugu ikure meza kugira amahoro agaruke muri kongo ikure meza hano twasone uwanditse inkuru ni mu Kirundi. sinzi icyo yari yarashatse kuvuga ikure meza kugira ngo amahoro niba ari ukuvuga ngo irambike igende cyangwa se ihave ibyo byose ni ukubabi bigasubira iyo yaturutse se ifashwa cyangwa se iy'abanyamahanga ni ukuvuga ko aha bakomeza bavuga ko ubu butumwa busa n'ubutumbereye cyangwa se n'ubwerekeye u rwanda rugumya rushyirwa mu majwi hose ko rushyigikiye abarwanyi ba makumyabi na gatatu ibyagiriza urwanda ruhakana isaba auak ak ifashwa n'urwanda ndetse n'indi mitwe ituruka mu mahanga ariko bakavuga yuko iyo mirwi ituruka mu bindi bihugu ndetse nifashwa n'ibindi bihugu ikure meza kugira amahoo iugaiire neza siniz onizo numwa kandi ziteganya kugendera igisagara cya goma umurwa mukuru w'intara ya kivu ya ruguru aho intambara hagati y'abasirikare ba leta ya makumyabiri na gatatu ikibica bigacika urugendo urwo rugendo ruhuriranye n'urw'umuhuza w'akarere ka afurika y’ubumanuko mu matati y'abanyekongo uwahoze ari perezida wa kenya uhuruye kenyatta aho yagiye kuvugana na perezida felix Kisekedi ibyerekeye amasezerano y'amahoro ishyizweho ko umukono n'imigwi igwanya muri icyo gihugu mu gisagara cya nayirope bakomeza bavuga ko bibiri na na gatatu ntiyari yatumiwe muri ibyo biganiro hagati aho ihagarikwa ry'intambara ryategerezwa gutangura ku munsi wa kabiri ariko intambara yaciye isubira kwaduka mu birometero mirongo itatu uvuye mu gisagara cya goma igisirikare cya kongombe makumyabiri na gatatu bigumya byagirizanya kutubahiriza ako gahenge shyiramo ibyo bwa burayi byatangiye gushyira imfashanyo abayikeneye cyane rikoresheje indege mu gihe abandi bantu benshi bagenda bata izabo iyo mfashanyo yari yateganyijwe yatangajwe na perezida manuel macro mu rugendo kugira muri icyo gihugu mu mpera z'ingwe iheze ibyo ni ijwi rya amerika rivugira i washingitoni oya nako ni bibi bisigahuza miryango ntabwo ari ijwi rya amerika nababeshya mukavuga muti mwizerwa sida yazahanadutuburira reka nongere mbibutse uri gukurikira ikiganiro cyacu tureba wumva hano ntabwo muri bumbone no kumva ndagira ngo ukore sabusikorayibi niba utarayikora ndetse unakoresheye niba ubishaka niba ubona hari ikibazo byagutera ubyihorere ariko niba ubona nta kibazo uyikore ndetse ushyireho na komantere niba ubona nta kibazo ariko utaba wenda uri gukurikira ushatse ubona shyireho komantere uko ushaka nta kibazo kumanteri yawe uko ushaka ariko hari umuntu nkunda uri ku mugati utashyiraho komantere intuka akavuga ateze ko nitwa nitwa frank ndekanaka nkaba nkundi wamwizewe bamubwire ngo bravo kuri komantere kandi babona amazina yanjye ya wowe wenda niba ugishyigikiye umugati wawe ndakubohoye ariko nkwibutsa yuko burya turi guharanira ukuri umugati uryoshye cyane unurira nk'ubuki uri mu kuri turi gushyigikira turi gushaka ko tuzatsinda uri mu mahoro y'abanyarwanda n'akarere kose mu bihe bizaza ndakurahiye hari uwanga nyine ku mahato yatavangukira mu izerwa n'ukuntu adu aramba ariko uramutse ukoze nta kibazo ntawe uzakubona nanjye simbona bankoreye reiki yikore rero reiki izingane n'abakurikiye ibiganiro byacu hano rero muri makeya reka tunyure muri komantere ho bita we baravuga ati ndabo nyamara burya ikibazo kiri igoma ni ikiri muri turi aho abaturage barenga mirongo ine adf yaraye ibishe bisa nkaho leta ya kongo ariyo igambanira abaturage bayo nta ntawamenya ibiri turi turiho ndabize adf byo ntabwo byoroshye ariya ariko niba kongo ibona emakumyabiri na gatatu ikaba ariyo ivuga cyane nabyo ni ibintu twakwibazaho niba aho kubibona emakumyabiri na gatatu ko ari iri tredanje kurusha Adefu buriya hari akantu kakubitsemo tuwenda gashoboka kuba utamenya wenda niba ivuga ati ayo muvendutura ntibirangira na adf bizagira ntawamenya noneho bita kirisitofero ni nshinije yo makumyabiri na gatatu nta kabiri irondera ku munyagihugu bahunga ingabo za leta nabo bo bafatanyirije urugamba nibo bari kubasahura twabo babica urubozo nabo bashizemo ibyako iyo makumyabiri na gatatu ibyo ntibyacishire intege ngo yishiremo iby'ukuboko harana noneho umusemburo wo n’abo ndabona nta kigenda bagombye kubakiriza amabuye n'induru kuko iyo woniniyo ibateza ibibazo noneho hirya irodona bari guhunga ziriya nyishyamba ngo niye fpr ndetse ni nina nkuko makumyabiri na gatatu ntacyo iyo ibatwara bahungire mu ma enero ya makumyabiri na gatatu ubonye aho bita noneho piyeri karavele bizimana avuga ati burya uba ngaha ku isi noneho oogitave mfashinga barwariya bayani monesiko hano twasomaga twasomaga ntuza wasomaga ibigendanye na bbc ibyo yari irya yavuze angaha niho dusomye komantere zaho hano rero bari guhunga ziranye nyishyamba hano hari bitamo bita izo ntumwa zije gukora iki mu karere ni ukurya amahera ya misiyo gusa muneziko se yasaziye yakoze ikibazo cy'amendesita n'ubwo bose tonyi bari muzage mugaya abantu mwabonye ibyo bakoze ntizabagaye mutarabibona wajya yose wowe ubwo ntacyo bagiye gukora urumva byagenda bute twari twa komantere duke reka twiganiye ku musozo tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu mukomeze gukora sabusikurayibi reike ndetse na sheya ku biganiro ni mwizerwa siriva perezida pese mbera kuro bagezeho ikiganiro kandi mukomeje kubana n'ibihe byose dukomeze dufashanye dufatana kani dufatana no ku mugongo magongo a